gahunda byose byubaho wabiremye bikora kugiye uko bikwiriye mu kintu cyose biba bikora ari ku muntu imana yahaye kubige kabakora na cyo itayeho mureke twese tugire gahunda wenda bimana mu gihe turimo ugaruka kwa Yesu kuri hafi nuko twebwe tudamaraye Nyenyeri byarabonetse mureke twite ku gihugu kiri birarangiye nidutungure mureke twese tugire gahunda banabimana mu gihe turimo ugaruka kwa Yesu kuri hafi nuko twebwe tudamaraye ibimenyetso kuzuba ku kwezi no kunyenyeri byarabonetse mureke twite ku gihugu kiri birarangiye nidutungure kuri hafi nuko twebwe tudamaraye ibimenyetso kuzuba ku kwezi no kunyenyeri byarabonetse mureke twite ku gihugu kiri birarangiye nidutungure mureke twese tugire gahunda banabimana mu gihe turimo ugaruka kwa Yesu kuri hafi nuko twebwe tudamaraye ibimenyetso kuzuba ku kwezi Nyenyeri byarabonetse mureke twite ku gihugu kiri birarangiye nidutungure kuri hafi nuko twebwe tudamaraye ibimenyetso kuzuba ku kwezi no kunyenyeri byarabonetse mureke twite ku gihugu kiri birarangiye nidutungure mureke twese tugire gahunda banabimana mu gihe turimo kugaruka kwa Yesu kuri hafi nuko twebwe tudamaraye ibimenyetso kuzuba ku kwezi Nyenyeri byarabonetse mureke twite ku gihugu kiri birarangiye nidutungure mureke twese tugire gahunda banabimana mu gihe turimo ugaruka kwa Yesu kuri hafi nuko twebwe tudamaraye ibimenyetso kuzuba ku kwezi no kunyenyeri